Jingle Christmas, we will say, we wish you. Muraho neza nshuti za Papa Sava, abakanze subscribe mwese n'abandi ndimo kubabwira ngo nimuyikande hanyuma tugendane. Abakunze ibihangano bya Niyitegeka Gratien, yeyeyeyo, mumeze mute? Icya mbere ni ukubifuriza Noheli nziza, muvukane n'Umwami wacu Yesu Kirisitu. Ku bamwizera, batamwizera ibyo ni ibyanyu, n'abizera amatariki ibyo ni ibyanyu. Njye ndi kuvuga abafite uwo munsi mukuru kandi ntacyo mpfa nabo, ni uko nyine bimeze. Gusa icy'ingenzi ni ukuvugana na Yesu Kirisitu mu mutima wawe n'ibikorwa byiza bye. Hanyuma rero ndimo kubabwira ngo ibikorwa biraje, nimudukurikire. Abatarakanda subscribe muyikande, mujye murayikinga, mujye mukomentinga, hanyuma twuzuze miliyoni. Ariko iyo miliyoni ubundi kugira ngo ize haba hari amahoro, haba hari umutuzo, hari umutekano, hari ubumwe, hari ubusabane, hari urukundo no guhe, niko bimeze. Niyo mpamvu ushaka kubifuriza umwaka mushya muhire wa 2010 na ngaho mwaka mushya muhire wa 2026. Nari ngiye muri za Etiyopiya. By the way, twebwe tugira kalendari nyinshi, ntabwo ari za Gerigori gusa, zose twe turebaho. Hanyuma rero mbo umuntu wese uzanyifuriza umwaka mushya muhire w'amata n'ubuki yibuke ko ubuki ikiro kigeze ku 7,000, amata nibura akabido ka litiro 5, reka tubare ko ari 3,500, 4,000. Kameme ujye uhita wohereza n'10,000 kugira ngo nanjye mere neza.